Nzakunywa byeri we, nzakunywa byeri None se Gisi, we. nawe usigaye ureba aho Nzakunywa kuri ibi bintu? byeri we. Kuki wiyahuza ibintu ukiri umwana? Ubwo zararebe ko karimo bwanzisomera. Reka biriya byo barakore nabi. Nzakunywa byeri. Biriya nabivuyemo kera, zana ahubwo Reka se. nkubwize ukuri. Umuntu wahemukira byeri. Kuse mwana, ntukajye ukora ibi bintu Umuntu kandi wahemukira. umwana. Ibi ni ibyanjye igihe ushaje. Murokore nziza. Erega ibi ni ibyanjye, ibi ni ibyanjye. Abarokore nkamwe ubundi. Wowe uracyari umwana, nta mpamvu yo kwihabuza ibintu nk'ibyo ngibyo. Yari umwana asobanura. Ndakuruta kure cyane hu. Ahubwo se nzakomeye. Byagenze. Nabivuyemo. Biriya byo kwirirwa umwami Yesu ngumara nabivuyemo kera. Wabivuyemo? Biriya byarananiye. None gome gute utega ibitambaro byagenze? Reka nta mpamvu yo kwiga umuntu. Usigaye unywera byeri nawe? Zana ahubwo. We nkwe. Zarasomeka. Byeri yayo. Ariko se kuki utampa gusa? Ntabwo njya mvugana n'abarokore njyewe. None se.